Ni chapitre ijyanye n'icyigisho cy'umugabo witwa Jack Ma. Jack Ma ni Umushinwa wavutse ku itariki 10 Nzeri umwaka w'1964, avukira mu mujyi wa Hangzhou. Uyu mugabo kumenya Icyongereza akiri muto biturutse kuganira n'abakoreshaga ururimi rw'Icyongereza bazaga gucumbika muri hoteli ya Hangzhou byamugiriye umumaro cyane, kubera ko afite imyaka 9 gusa yatemberezaga ba mukerarugendo bagenderaga uyu mujyi yifashishije igare rye n'icyo Cyongereza cye, bituma akundwa muri ako gace ke, anahabwa akabyiniriro ka Jack, kubera ko aba ba mukerarugendo bagorwaga no kuvuga izina rye ry'Igishinwa. Man Yun niryo zina rye ry'Igishinwa. Ba mukerarugendo rero bikabagora, baravuga bati: "Reka tumuhimbe Jack." Jack Ma rero, nk'abandi bana bose, yagannye ishuri, ariko kubera ko atari umuhanga, kugira ngo ajye mu mashuri yisumbuye byamusabye imyaka 4, kubera ko yakoraga ikizamini kimwinjizayo agatsindwa. Imyaka 4 irashira atsindwa, atsindwa, kugeza agiyeyo. Ku bw'amahirwe rero yagannye muri kaminuza, yiga kwigisha Icyongereza muri kaminuza yitwa Hangzhou Normal University. Asoje kaminuza yabaye umwarimu w'Icyongereza. Kubera ko yakoraga akazi kamuhemba amafaranga make cyane, icyo gihe bamuhembaga amadolari 12 ku kwezi, byatumaga ashaka akandi kazi kamuhemba neza. Yasabye akazi ahantu harenga 30 byanga, anasaba buruse yo kujya kwiga ahantu henshi biranga, harimo no muri kaminuza ya Harvard. Mu mwaka w'1995 nibwo Jack Ma yatangiye kumva ibijyanye na interinete, yumva bimuteye amatsiko. By'amahire aza no kujyana na za nshuti ze z'aba ba mukerarugendo, bamujyana muri Amerika, amenya uko interineti ikoreshwa. Gusa yabanje kugerageza gushaka ubumenyi bwa interineti iwabo mu Bushinwa, ariko mu buryo butangaje iwabo mu Bushinwa yabuze n'umuntu n'umwe mu gihugu wari ufite ubwo bumenyi yifuzaga bwa interineti, abukura rero muri Amerika. Akubutse muri Amerika, Jack Ma n'umugore we biyemeje gutangira kujya bafungurira website amakompanyi atandukanye y'ubucuruzi, ndetse biranabahira, bituma Jack Ma agirirwa icyizere na leta, ahabwa kuyobora ikoranabuhanga muri minisiteri yari iy'ubucuruzi mpuzamahanga n'ubuhahirane bushingiye cyane ku bukungu. Icyo gihe hari umwaka w'1998. Nyuma y'umwaka umwe yaretse akazi, ajya gushinga kompanyi ye iri mu zikomeye kuri uyu mubumbe, ni iyitwa Alibaba. Igitekerezo cye cya mbere kwari ugucuruza akoresheje ya interinete, kandi biramuhira. Kuva icyo gihe Jack Ma yagiye arushaho kugenda yagura ubucuruzi yakoreraga kuri interineti. Kompanyi ya Alibaba yagiye izamuka, yagurwa ku rwego mpuzamahanga. Ibitekerezo bishya Jack Ma yakoreshaga agendeye ku byo yabonaga ku isi byatumye Alibaba iba website mpuzamahanga, isi yose irayitabira. Mu mwaka wa 2014 sosiyete ya Alibaba ya Jack Ma yari imaze gukura, imaze kwinjiza arenga miliyari 25 z'amadolari y'Amanyamerika. Icyo gihe hari mu myaka 14 gusa. Ica agahigo ko kuba kompanyi y'ikoranabuhanga ifite agaciro kurusha izindi ku isi muri uwo mwaka. Kuri ubu Jack Ma ni umuyobozi w'icyubahiro w'iyi kompanyi Alibaba. Mu bindi atazwiho na benshi nuko Jack Ma ari umunyamuziki, yigeze no gukinaho sinema ho gato. Afite umugore n'abana batatu, abarirwa umutungo urenga miliyari 23 z'amadolari y'Amanyamerika, akaba ari mu myanya 70 ya mbere y'abaherwe ba mbere mu isi, akaba n'umuntu wa karindwi ukize cyane mu Bushinwa. Jack Ma yagiye yigisha ibintu byinshi bitandukanye, muri make aravuga rikijyana. Hari rero isomo rikomeye Jack Ma yigeze kwigisha. Iryo somo ndashaka ko turiganiraho muri ubu buryo. Jack Ma yatangaje abantu batatu ugomba gusiba mu buzima bwawe niba ushaka guhindura ubuzima. Abantu batatu ugomba gusiba, ubwoko bw'abantu batatu ugomba gusiba mu buzima bwawe niba ushaka gutera imbere. Jack Ma avuga ko nk'uko telefone igira ahantu usibira, ni nako n'ubuzima bwawe bugomba kugira agasibisho. Shaka agasibisho rero. Isomo ry'uyu munsi ni agasibisho. Muri make, iyo telefone yawe iremereye ukora iki? Telefone iyo yuzuriranye, ukajya ushyiramo amafoto bikanga, ugafotora bikanga, ugashyiramo application bikanga, bigenda bite? Urarira, uriyahura, eh? Urababara, ukora iki? Ikintu ukora, ushaka agasibisho ugasiba, nta nubwo uhangayika rwose. Icyo usabwa ni ugusiba, ni ukugabanya, eh? Ariko iyo umuntu akuremereye ubigenza uti? Umuntu iyo akubabaje, iyo agukomerekeje, iyo agukoze ku mutima, Iyo aguteye igikomere, agatwara imbaraga zawe, agatuma usuhererwa, akakwibira igihe, ukora iki? Bitandukanye n'ibyo ukora kuri telefone, kubera ko iyo umuntu akubabaje urarira, urababara, urahangayika, ugira inzika, ugashaka kwihorera, agatoki kagahora ku kandi, uvuga uti ngombe mwihorereho. Ibyo byose ni ibikorwa bituma umugumana muri wowe, akakuremerera kurushaho. Bitandukanye nuko kuri telefone ubigenza. Kubera iki kuri telefone uhita usiba, ariko kuri uwo muntu ukamugumana, ahubwo ugasanga wikoreye umutwaro uremereye w'uwo muntu? Nuko wibagiwe ikintu cyitwa agasibisho. Hari n'abo ukomeza kwita inshuti, kandi buri gihe iyo muhuye, aho kukubaka barakuremerera. Nk'uko application mbi zo muri telefone zituma utakaza umwanya wayo, niko n'abantu bari mu buzima bwawe batuma utakaza igeno ryawe. Nuko Jack Ma abivuga. Agakomeza avuga ko agaciro k'ubuzima bwawe ntabwo gaterwa n'umubare w'abantu bakugaragiye, ahubwo kagenwa n'ubwiza bw'abo bantu bakugaragiye. Abantu bamwe ni vitamini zikongerera imbaraga mu buzima bwawe, mu gihe abandi ari virusi zikumara imbaraga, zikanakwangiza, zikakwanduza. Hari abantu bameze nka virusi mu buzima bwawe, hari n'abandi bameze nka vitamini. Noneho igitangaje, abo bakumarira imbaraga nibo ukomeza guha umwanya wawe, nibo musangira, nibo wita inshuti, nibo mwirirwana mu bubari n'ahandi hatandukanye. Izo virusi nizo wirirwana nazo. Nk'uko telefone iyo udasibye virusi telefone yose irahungabana, niko no mu buzima bwawe iyo udakuyemo abantu bameze nka virusi, système yose irahungabana, ukajya uhora witotombera Imana, ukajya uhora witotombera igihugu, ukajya uhora witotombera isi, nyamara ikibazo kiri mu bantu bari mu buzima bwawe bameze nka virusi muri telefone yawe. Jack Ma avuga ko abantu benshi ntabwo batindahazwa n'abanzi babo. Hoya, ntabwo abantu bagusubiza inyuma ari abanzi bawe burya. No, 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 kubera ko abanzi bawe baroroshye kubamenya no kubirinda. Umwanzi agutera ubibona, eh? Abantu benshi batindahazwa n'abo bita inshuti, ariko ku ruhande rumwe ari virusi zibonka. Bariya bagusekera, bariya musangira ibyamvahe na njyahe, Jack Ma avuga ko rimwe na rimwe baba barimo virusi ziguhungabanya, zikaguhumanya rwose. Abo rero nibo byorohera kugutesha intumbero yawe, bikaborohera kwica inzozi zawe mu cyayenge nta nubwo ubimenye. Biraborohera kukurangiza. Ntabwo ari abantu bakugabaho ibitero byahuranyije, hoya, ahubwo ngo bakwangiza gahoro gahoro. Usanga inshuro nyinshi igihe cyawe cy'umumaro kimarwa n'abantu bahora bakujyana mu buyobe cyangwa se mu bintu bitakubaka, ahubwo bituma usuhererwa, eh? Bariya bakubwira ngo nta myaka 100 nibo babi, nizo virisi, Ngo ry'isi ry'ubuzima wibyegereza umutima, ngo ntugakomeze ibintu, ngo jya ubyoroshya. Jack Ma arakubwira ngo izo nizo virusi mbi kurusha n'abanzi bawe. Jack Ma akubwira ko nta kintu cyoroshye kiri hano ku isi. Ubu ukubwira ngo wibyoroshya ni virisi. Ibintu birakaze. Abantu bose bageze ku gasongero ngo ni abantu batigeze babyoroshya na gato. Bariya babikomeje nibo bagezeyo. Bariya bakubwira bati urakabya, ngo jya utuzamo, Jack Ma arakubwira ngo ni virusi mbi ziri mu buzima bwawe utazi. Mbere yo kubaka inzozi zawe rero, ngo ugomba kubanza gusiba ibidakwiriye mu ruziga rw'ubuzima bwawe. Mbere yo gufata, banza urekure inzitizi zituma udafata ngo ukomeze. Imbaraga zawe cyangwa inzozi zawe ntacyo zivuze mu gihe zirimo abantu batabikwiriye. Ntabwo uzigera uzikabya. No, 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 no. Ntabwo bizashoboka mu gihe ufite virisi zikonka. Ntabwo bizashoboka koroshya ubuzima, kuryoshya. Jack Ma arakubwira ngo ntabwo ari bibi ubikoze igihe gito, ariko koroshya ubuzima iteka ryose kandi bwo bukomeye, ubuzima bwo burakomeye, wowe urashaka kubworoshya buri gihe, ngo ntabwo ari amahitamo meza. Hari imyaka rero yo kuryoshya ubuzima, ariko igihe kinini cy'ubuzima kirasaba gukamirika kurusha kuba cyoroshye, kubera ko isi nta muhu ifite, nta muhu igirira abantu boroha. Abariya babyoroheje ntabwo isi bagirira impuhwe. Uzareba abantu bose bageze ku gasongero ni abantu babanje kubikomeza, bakabigira intambara, ahubwo bakabyegereza umutima cyane, nta guseka, nta mishinyiko, Kuba umuntu ngo mwarakuranye cyangwa mwarabanye mu buzima bugoye ntabwo bivuze ko akwiriye kuba mu rugamba rwo gukabya inzozi zawe. Hari igihe aba ari we udurumbanya inzozi zawe utabizi, wowe ukajya uhora ngo uyu muntu ngo twarabanye. Ngo twariganye, ngo twarakuranye, ngo twasangiye akabisi n'agahiye. Buri gihe ukajya umuhora umuhoza iruhande rwawe, uwo muntu kandi ugasanga niwe uguca intege. Nuko Jack Ma abyizera. Jack Ma avuga ko uri igisobanuro cy'abantu mugendana. Niba ugendana n'abantu bakubiswe batanu, mu myaka 5 nawe uzaba warakubiswe cyane kurushaho. Niba ugendana n'abanebwe batanu, mu myaka 5 uzaba uri umunebwe kurushaho. Niba ugendana n'abanyabihuha batanu, mu myaka 5 uzaba uhwihwisa kubarusha. Ariko niba ugendana n'abanyembaraga batanu, abakora cyane batanu, abagafashe batanu, mu myaka 5 iri imbere nawe uzaba uri uwagafashe. Aho kumara umwanya ushaka gukabya inzozi bikagutwara imbaraga nyinshi, izo mbaraga zikoreshe ukura mu nzira zawe inzitizi zituma utabigeraho. Jack Ma akubwira ko umuntu wa mbere ugomba gusiba, cyangwa se abantu ba mbere ugomba gusiba mu buzima bwawe, ni bariya bahora bitotomba, wa wundi uhorana mu kanwa amaganya, mu kanwa ke ahorana amagambo y'urucantege, amagambo yo kwitotomba no kwicuza. Uwo muntu Jack Ma arakubwira ngo musibe, siba, kora delete, shaka agasibisho. Kuri we ibintu byose nta kiba kigenda, ahora ahumekera mu kwaha. Izuba uravuga ngo ahumekera mu kwaha nk'inyoni. Niwe uhora yitotombera ubutegetsi, ahora yitotombera izuba, imvura iragwa akitotomba, ikirere kirahinduka akitotomba, mu baturanyi aritotomba, ahorana amaganya, ibiciro aritotomba, araba ari mu modoka atwaye jam yaza akitotomba, iyo avuga bose aritotomba, yagera ku bakozi akitotomba, amazi arabura akitotomba, umuriro urabura akitotomba, ibiryo biba bike akitotomba, n'umwuka ahumeka aramutse awishyura nawe yajya witotombera, ukagira ngo niwe uwuhumeka wenyine, ukagira ngo niwe muntu ufite ibibazo wenyine kuri iyi si. Abantu bose baba bahura n'ibyo bibazo, ariko ukagira ngo niwe watose wenyine mu gihe imvura yagwaga. Abantu bitotomba rero ngo ntabwo baba bashaka kubaho bonyine, oya. Abantu bitotomba baba bashaka kurema itsinda. Baba bashaka abantu bajya muri icyo kigare cyo kwitotomba. Ni ba bantu bahora bavuga bati: "Iki gihugu nta kintu na kimwe kigenda neza", ukagira ngo akibamo wenyine. Bahora bashaka itsinda ry'abantu bo kujya muri iyo groupe y'abafana bo kwitotomba, ni ukurema ikipe. Nta muntu uba ushaka kwitotomba wenyine, oya, aba ashaka kugukurura kugira ngo uze mu ikipe ye. Iyo ubahaye umwanya rero, ushiduka nawe wageze muri icyo gikundi, ku buryo gukabya inzozi bihinduka ibidashoboka. Nta muntu witotomba wigeze atsindira umudari, ntabwo bibaho. Ntawe wigeze ahabwa igihembo kubera kwitotomba. Uzabicunge neza, abantu bose bahabwa ibihembo ni bariya bahagarika kwitotomba ahubwo bagakora impinduka. Amateka yibuka bariya bakoze impinduka mu gihe abantu bariraga nk'uduhinja. Ntabwo isi igihemba bariya barira nk'uduhinja, hoya. Ikibazo cy'abantu rero bahora bitotomba ni uko bahorana ingingo ziherekejwe n'imibare igerageza kumvikana. Baravuga ukagira ngo ukuri kwabo ni 100%, baba bafite ibimenyetso. Kubera ko bita ku bibi cyane, kandi ibibi nabyo koko birahari, bo rero babyitaho cyane, bakabimira bunguri, bakaguha ibimenyetso bifatika. Kubizera rero biba byoroshye. Baba bafite ingero nyinshi cyane z'ibibi byabayeho, bakirengagiza ko nubwo ibyo bibi bibaho hari n'ibindi byiza bihari, kandi abita ku byiza bahinduka abatsinzi. Kugumana igihe kinini n'umuntu uhora witotomba rero birangira umwiyunzeho mu buryo bworoshye, mukarema ikipe, mukarema agatsinda k'abantu bitotomba. Mukarema ikimina cyo kwitotomba, mugatangira kubona amakosa yo kuri buri kimwe rwose. Uhita utangira kurwana na virisi zikwinjira zo kwitotomba, kubera ko umuntu witotomba afite virisi muri we yo kwitotomba. Nawe rero utangira kurwara iyo virisi yabo, n'ubuzima bwawe bugahita bwerekeza ku kugaragaza ibimenyetso ko wanduye iyo virusi yo kwitotomba. Niba ubwato bufite umwenge, Jack Ma akubwira ko ntacyo bivuze uko waba uri umuhanga mu kugashya kose, buzarohama. Guhora witotomba rero bimeze nk'umwenge ku bwato. Aho icyo usabwa, shaka agasibisho, siba. Ntukeneye guhindura abo bantu, ntukeneye guhangana nabo, ntukeneye kujya impaka nabo. Jack Ma arakubwira ngo icyaba cyiza ni ugusiba. Kandi gusiba ntabwo ari uko ubanze, hoya, ahubwo ni uko ukunze ejo hazaza hawe kurushaho. Icyo ukora nta kindi, urabitarura. Kubitarura si ukubanga, si ukubarwanya, hoya. Wowe urashaka ejo hazaza heza. Uwo rero ni umuntu wa mbere ugomba gusiba. Abandi bantu ba kabiri ugomba gusiba. Ni bariya bahora mu butengamari. Aba Jack Ma arakubwira ngo ntabwo bacuruza ibindi biyobyabwenge, icyo bacuruza ni ikiyobyabwenge cyitwa ubutengamare. Ngo niba hari ikiyobyabwenge gikomeye kurusha ibindi byose ku isi, ni ugutengamara, eh? Uzatinya umuntu uguhoza mu butengamare, utajya ukwibutsa wahinduye ibi, ahubwo akifuza ko uhora mu butengamare, uhora uryamye, eh? Nta muntu ushobora kukubwira ko yabaswe n'ubutengamare, ariko Jack Ma arakubwira ngo inshuro nyinshi uzasanga inzozi zawe ziburizwamo no gushakisha kuba umuntu utengamaye. Ubu butengamare impamvu bukomeye ngo ni uko ubu bushyigikiwemo n'abantu bawe ba hafi. Ababyeyi baba bashaka ko utengamara, inshuti magara ziba zishaka ko utengamara, umufasha, abana, abavandimwe, ni abantu bagukunda, baba badashaka ko hari ibyago ibyo ari byo byose wakwishoramo, eh? Ku ruhande rumwe ni byiza kubera ko ni umutekano baba bagushakira, ariko niba ufite inzozi nini ukishinga abantu bagushishikariza gutengamara, Jack Ma arakubwira ati wakishe. Abantu bagushishikariza gutengamara nibo bakubwira bati ntukigore cyane, jya uruhuke rega, eh? Ntugakomeze ibintu, reka tujye kuryoshya. Umunsi umwe nta kintu wagutware rega, nawe rega ubyegereza umutima ugakabya, eh? Nuko baba bakubwira, babivuga bameze nk'abantu bakugiriye impuhwe: ngwino tumwe kamwe rega, nta kibazo, ni umunsi umwe. Abo rero ngo iyo ubahaye umwanya, wa munsi umwe bakubwira guhinduka icyumweru, icyumweru kigahinduka ukwezi, ukwezi kugahinduka umwaka, umwaka ugahinduka ubuzima bwose. Nyuma y'imyaka 5 rero urisuzuma ukibaza uti inzozi zanjye zaburijwemo n'iki koko, eh? Uko 2020 yansize niko 2025 igiye kunsiga. Iyo uri umuntu rero ngo usesengura, usanga inzozi zawe zaraburijwemo na wa muntu umwe, wa wundi wita inshuti, wa wundi wemereye ko mugiye kunywa kamwe umunsi umwe mu ijoro rimwe. Kuva uwo munsi ako kamwe kagahinduka icyumweru. Kuva uwo munsi nibwo watakarijwe icyizere kitazongera kugaruka ubuziraherezo. Uwo munsi niwo wadurumbanyije inzozi zawe. Abo bantu rero bakunda ubutengamari bagaragaza ubunebwe nk'ikintu gishimishije cyo kuryoherezamo. Buri gihe bahorana imipango yo gupfusha ubusa igihe, ariko ibibazo bije wisanga wenyine, ntacyo kugufasha bafite. Bahora bagushishikariza kuryoshya ubuzima no kubworoshya, ariko ibibazo byagukomerana akaba aribo ba mbere bahunga. Intsinzi ibarirwa ku rundi ruhande rw'ubutengamare. Urwo ruhande rero ni uruhande rutarimo gutengamara na gato: kubyuka kare, kwizigama mu gihe abandi bari kuryoshya, kuza muri summit mu gihe abandi bari kujya guceza, kuvuga oya kubita kubaka, gukora cyane mu gihe abandi bari kuryoshya. Uko wiyegereza abantu bakunda ubutengamare rero ngo niko urangira kurushaho. Aba bantu bazakubwira bati warahindutse kubera ko utangiye kubicaho. Sinzi ibyo yigize, noneho mushuti wacu yiciye ku bantu, asigaye yirata, eh? Ibi byose ngo ni ibitero byo kukugamburuza kubera ko utakiri umufana w'ubutengamare. No, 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 mu isi yo gutengamara wegeye hirya ho gatoya. Ntabwo utakaza inshuti imizi iyo uri gutera imbere, ahubwo utakaza ba bantu bakwiyoberanyaho iyo uhisemo gutera imbere. Iyo uhisemo kwihugiraho, abantu bakwiyoberanyaho nibo bagenda. Bariya usigarana nyuma yo kwihugiraho nibo ba nyabo. Inshuti nyazo zikwishimira iyo uri guhangana n'ubuzima. Iyo wakomeje ubuzima, inshuti nyazo zigukomera amashyi. Izitari iza nyazo nizo ziguseka. Uzarebe umubyeyi wawe ukuntu agufata iyo abona washishikaye, amayoga washyize ku ruhande, usigaye ubyuka kare, eh? Arishima akanagusengera rwose n'imigisha ikakomaho. Ariko inshuti zaba ari zitangira kuguseka ziti yavuye ku nzoga, eh? Buriya yigize ibiki? Aba bantu rero icyo bakorera ni ukubima umwanya, ubundi ugasiba. Shaka agasibisho, nk'uko kuri telefoni y'ibintu bije utabikeneye utirirwa unabifungura, ahubwo ugasiba, niko n'aba bantu ukwiye kubafata. Ku isi wabaho nk'indwanyi cyangwa se umukerarugendo. Indwanyi ntabwo zikunda ubutengamare rero, abakerarugendo nibo bakunda ubutengamare. Uri umukerarugendo cyangwa uri indwanyi? Uzi ikintu abakerarugendo batahira muri iyi si? Ni ugufata amafoto y'ibyo indwanyi zubatse. Hari igihe uzatahira amafoto rero. Abantu ba gatatu ugomba kwirukana mu buzima bwawe ni abacantege. Jack Ma abita abicanyi b'inzozi. Abo bo ngo ntabwo ari ba bandi bavuga bati inzozi zawe tugiye kuzirimbura, hoya. Aba bakwica baseka, interuro imwe gusa ngo ibihagije bakaba barakurangije. Iyo nteruro iba irimo uburozi, ariko ikigaragaza nije kugufasha. Umubwira umushinga wawe, akakubwira ati "Wow", ariko akongeraho akandi kantu k'urucantege, ati "Ariko witondere ibi bihe", ati "Biriya bintu rero bishobora kuzagushyirisha mu gihe ugenza gake." Akaba ararikocoye, biba bimeze nko kukugira inama, ariko aba ari kukwica gahoro gahoro. Aha ni nko kukubwira ngo "Urajya he? Waje tugakomeza gusunikiriza hano hasi, uransiga ujya he?" Ukamubwira uti "Ndashaka kugabanya ibiro", agahita akubwira ati "Yego, ni byiza, ariko usa neza iyo ubyibushye, uzi ukuntu uri ikibaju." Roho yawe iri kukubwira ko ugomba kugabanya ibiro, ariko we agahita aza mu mazi akakubwira ati "Reka reka, uzi ukuntu usa neza iyo ubyibushye? Reba ayo matama, reba iyo nda, ako gasozi ndatwa." Iyo ushaka guhindura ubuzima ukababwira, bahita bumva ko bo basigaye. Ni ibintu bihita byikora rero ko bakubwira mu rwenya, amagambo ameze nk'impuhwe, inzozi zawe bakazirindimura gahoro gahoro mu cyayenge. Iyo udakomeye rero utangira kwishidikanyaho. Aba nabo hari igihe baba ari abantu bawe ba hafi, bo mu muryango, inshuti. Iyo rero ari wa muntu wakuru ubikubwiye, ntabwo ubyitaho, ariko iyo ari umuntu wawe wa hafi ubyitaho rwose, ubyitaho. Burya nubwira boss wawe umushinga ushaka gutangira, ukumva ari kuguca intege aho kugushishikariza, ukumva arimo arakubwira ibyago biwurimo, uwo mu boss uzamushidikanyeho. Hari igihe aba atifuza ko utera imbere ngo umurenge. Boss nyawe ahubwo agushishikariza kuva mu butengamari, akakubwira ibintu biremereye ugomba kujyamo bifite umumaro. Guhangara ubuzima rero bugoye nibyo bigukuza. Buri nzozi nini zitangira zumvikana nk'ubugoryi kugeza igihe zibereye impamo. Uwavumbuye imodoka baramusekaga, ariko abima amatwi. Iyo atabikora tuba tukigendera ku ifarashi. Uwavumbuye itara baramusekaga, bati "Buji n'itadowa birahagije." Iyo abumvira tuba tugicana ibishirira. Uwavumbuye amashanyarazi isi yose yaramwamaganye, ati "Azanye noneho ibintu bije kuturimbura." Iyo abumvira twese tuba dutegereza ukwezi n'inyenyeri ngo bimurike. Kandi abantu baguca intege, baguseka, baba ari abantu bawe ba hafi. Abo bantu bawe ba hafi rero ntabwo ari ukubanga, ahubwo inzozi zawe ni nini cyane kubarenga. Ku bijyanye n'inzozi, jya wegera hirya yabo. Ku bijyanye n'imibanire, mukomeze mubane, ariko ku nzozi rimwe na rimwe guceceka n'uburinzi buhambaye. Reka umusaruro abe ari usakuza, siba cyangwa witarure. Rinda imbaraga zawe kurusha ibindi byose birindwa. Inzozi ni nk'umwana muto, wirinda kumuha uriya ujugunya hasi buri kintu cyose afashe mu ntoki. Abantu rero bica inzozi zawe iyo wahaye urwaho, urumva uba ukoze ibara. Igihe cyawe rero niyo ntwaro ikomeye. Egera abantu bavomerera inzozi zawe aho kuba bariya bazirandura. Umuntu ntabwo yicuza ibyo yagerageje bikanga, ahubwo yicuza ibyo atigeze agerageza, kabone n'ubwo yaba yarabitekereje. Bariya bitotomba siba, abakunda ubutengamare siba, abacantege siba. Ubuzima bwawe ni nk'imodoka, wowe uri umushoferi. Iyo uhaye umunyenga utabikwiriye, imodoka yawe irayoba, barayiyobya rwose. Hari igihe ikibazo rero aba atari wowe, ahubwo mu modoka yawe utwaye abantu batari abanyawe. Abitotomba nubatega amatwi batwaye mu modoka, barakubwira uburyo umuhanda utameze neza. Abakunda ubutengamare baraguhagarika buri kanya, bati "Reka dufata ko kunywa di, reka dufata ko kurya." Buri kanya uzageraho ryari rero uhagarara buri kanya? Noneho bariya bo b'urucantege baragusubiza inyuma, bati "Aha hantu turi kujya, iki cyerekezo ntabwo aricyo, reka dusubire inyuma, reka dusubire inyuma." Uzagerayo gute rero? Ikintu uba ugomba gukora aho ngaho rero, urahagarara ukabakuramo, urasiba. Abantu babi iyo bavuye mu buzima bwawe, imbaraga nziza zirinjira. Ni nk'uko telefone ikora neza iyo umaze gusiba ibidakenewe. Intsinzi ntabwo ari ibyo wongeyeho gusa, ahubwo n'ibyo wakuyeho bishobora kugeza ku ntsinzi. Umuntu umwe muzima muhuje, wihuje nawe, ashobora kuguhindurira ubuzima, ariko umuntu wihuje nawe mubi ashobora no kurimbura ubuzima bwawe. Ngabo rero abantu batatu ugomba gusiba muri buno buzima niba ushaka kubuhindura mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Uremeranya na Jack Ma cyangwa yararengereye? Ibitekerezo byawe birakenewe.